Mbanje kubasuhuza mwebwe inshuti zacu mudahwema kutwereka ko muba muri kumwe natwe mu biganiro byacu bya buri munsi, haba amakuru ndetse n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye tubagezaho. Hari kuwa gatanu, ubundi turi mu gihugu cya DRC, ubwo ndavuga Democratic Republic of Congo, aho nyine muri Kivu y'Amajyaruguru n'ubundi hakivugwa intambara ihanganishije ingabo za leta n'umutwe wa M23. Ni intambara ikomeje, abahanga ndetse ntibatinya kuvuga ko babona iyi ntambara ko nta herezo, babona ko nyine nta herezo ifite cyangwa se nta kazoza ko kurangira vuba, kuko usanga ikijyanye no kubahiriza ibyo baba baremeranyijwe biba ingorabahizi. Ariko munyemerere tugaruke kuri iki kintu. Hari mu mujyi hariya wa Masisi, aho nyine n'ubundi hakomeje imirwano, ariko n'ubundi ukabona ko ingabo za leta arizo nyine FARDC zari zagizemo akantu k'ubwoba kanafite ishingiro. Burya by'ahantu umuntu yahagutanze ari wahaba, uba ugomba kugenda bigura intege cyangwa se ugenda urya kava. Urabona ko n'ubundi nyine babaga bagenda bitsimbatsimba bafitemo akantu k'ubwoba. Bari bafitemo akantu k'ubwoba hariya Masisi rwose, reka sinakubwira ngo bashaka gutsinsura cyangwa se gusunika umutwe wa M23 uri gutera ikibatsi cyangwa se igitutu ingabo za leta. Bari baje rero ngo kuwusunika barebe ko nibura bawutsinsura, ariko urabona ko n'ubundi ni intambara igikomeje itoroshye. Mu gihe nta gikozwe n'ubundi nyine intambara izahoraho, kandi ari nako igihugu kigenda kibitakarizamo ibintu bikomeye mu bijyanye na economy. Birumvikana igihugu kizagenda rwose kidindira, kuko ibiri kuvugwa ni uko ngo M23 hariya rwose ngo ahantu yakabye hariya Rubaya ngo iri kwicukurira amabuye y'agaciro. Reka sinakubwira ngo ku munsi cyangwa se nko mu cyumweru ngo iri kwinjiza amamiliyoni n'amamiliyoni avuye nyine mu mabuye y'agaciro iri gucukura hariya Rubaya, dore ko ari nayo iri kuhakontorora ubu ngubu. Akaba rero nta kindi gishishikaza ingabo za leta FARDC ngo ni ukujya gutsinsura uwo mwanzi uri gusahura imitungo kamere y'igihugu. Gusa nyine ubu abasesenguzi bavuga ko bitazoroha. Birumvikana nawe ntabwo waba warabonye akantu gafatika ngo upfe kukashyiraho uburinzi buri aho nyine bwakenyeye. Ibyo ni ibivugwa, abantu bavuga ko M23 hariya rwose imeze neza Rubayangi, ngo ni nk'igihugu n'ubundi, ngo nayo rwose ngo yimereye nk'igihugu, ngo abaturage bayo ngo babaho neza rwose, bakarema isoko, bagahinga. Sibyo ko nyine urumva ko uduce duhana imbibi n'uduce tuba dukontororwa n'igisirikare cya leta, birumvikana ntihabura nyine akantu k'agasasu cyangwa se urusasu. Ariko nyine nko muri centre hagati usanga abaturage rwose batambagira, bakora business nyine zisanzwe n'ubundi zisanzwe zikorwa n'abaturage rusange. Nabo rwose bavuga ko abaturage bakora uturimo twabo, bagahinga, bakorora, bakanasarura. Kandi ubwo rero birumvikana ko ikiri kuvugwa ni uko ngo leta noneho yahagurutse, ubwo nyine igisirikare cya leta, nivuga leta ujye wumva FARDC, ngo yongereye imbaraga mu kujya gusunika cyane cyane ngo bari abagabo, ubwo ni abasore nyine, intare za Sarambwe, ngo ziri gusahura umutungo w'igihugu, ngo ziba amabuye y'agaciro aherereye muri Rubaya. Ngo ayo mabuye ngafasha ngo M23 kubona nyine ngo ibikoresho itumizaho hanze. Birumvikana, burya iyo ufite ibuye ry'agaciro, noneho ufite n'ikirombe, uba uri umukungu bimwe bya hatari. Ugasanga ngo nta kindi nyine FARDC ishyizeho imbaraga, ngo ni ukujya kubanza kubakura hariya mu kibaya. N'ingabo za MONUSCO ni uko, usibye ko batari kubivugaho rumwe, ngo ingabo za MONUSCO ngo nazo ngo bazinuganuga, nazo zishobora kuba zigenda zidafite umugambi umwe, ngo nazo nyine bakavuga ko ziba zishobora kuba zishakira kw'ako kabuye. Ubwo nimvuga akabuye wumve amabuye y'agaciro. Ngo nabo bakabonye ntibyabagwa nabi. Ugasanga nyine ni bya bintu byo kudahuza no kutizerana hagati y'uruhande rwa leta ndetse n'ababa baje kubafasha, ubwo ndavuga MONUSCO. Gusa ibyo ni ibigenda bivugwa, ntabwo bavuga ko biba bifitiwe facts za nyazo, ariko burya akantu gatangira kavugwa, ejo bundi ukazumva kabaye kimomo. Urebye ni icyo ngicyo cyari kiri kuvugwa, ngo ubu nyine M23 imeze neza hariya Rubaya rwose, ngo ewana guhigerereje cyangwa uhisukira hariya ngo barakubomora. Niyo mpamvu ubona ingabo za leta zigenda zitsimbatsimba kugira ngo batazibomora. Ndabashimiye mwebwe mudahwema gutweka ko mwabone kumwe natwe mu biganiro byacu bya buri munsi. Mukomeze mugubwe neza, ibihe byiza. Thank you, ciao.